Hello everyone, welcome back to God's Fast English. Uyu munsi tugiye kwiga amagambo 20 y'Icyongereza. We are going to enjoy to learn vocabulary words of English. Without talking too much, let's get started. Important or crucial, by'ingenzi cyangwa se by'ingirakamaro. It's crucial to learn new words. Ni by'ingenzi cyangwa se ni by'ingirakamaro kwiga amagambo mashya. Increase or enhance, kongera. Reading increases knowledge. Gusoma byongera ubumenyi. Decrease or diminish, kugabanuka cyangwa se kugabanya. Lack of sleep diminishes energy. Kudasinzira bigabanya imbaraga. Change or alter, guhindura. Change your routine for success. Hindura gahunda yawe kugira ngo utsinde. Talk about or discuss, kuganira ku kintu runaka. We discuss school topics. Tuganira ku masomo y'ishuri. Fast or rapid, vuba. The car moves faster. Imodoka igenda vuba. Slow or leisurely, bucece. Walk slowly in the park. Tembera bucece muri pariki. Think or consider, tekereza. Think before you speak. Tekereza mbere yo kuvuga. Important or significant, by'ingenzi cyangwa se cy'ingenzi. It is significant to be honest. Ni iby'ingenzi cyangwa se ni iby'ingirakamaro kuba inyangamugayo. Necessary or essential, bikenewe cyangwa se by'ingenzi cyangwa se by'ibanze. Water is necessary for life. Amazi ni ingenzi ku buzima. Smart or intelligent, umunyabwenge. She is smart at math. Ni umuhanga mu mibare cyangwa se ni umunyabwenge mu mibare. Tired or exhausted, kunanirwa. I'm tired after work. Nyuma y'akazi mba naniwe cyangwa se nanirwa nyuma y'akazi. Angry or furious, kurakara. He's angry with the noise. Ararakaye kubera urusaku. Sad or sorrowful, kubabara. She feels sad today. Arumva ababaye uyu munsi. Strong or robusta, Gikomeye. He has a strong voice. Afite ijwi rikomeye. Finish or complete, kurangiza. Finish your work. Rangiza akazi kawe. Continue or persist, komeza. Continue practicing daily. Komeza imyitozo buri munsi. Big or enormous, kinini. The tree is big. Igiti ni kinini. Small or tiny, gito. The cup
is small. Igikombe ni gito. Beautiful or gorgeous is the flower is beautiful. Ururabo ni rwiza. This is the end of our 20 vocabulary words for today. Please, niba utarakanda subscribe, kandaho kugira ngo utazongera gucikwa andi masomo meza nk'aya. Kandi nimba uri mushya hano, jya muri comment section, urabonamo group link, uyikandeho irakwinjiza muri group aho abanyeshuri bacu bari kwitoreza kuvuga Icyongereza. Please, I can't wait to see you there. Thank you for watching.